Samweli wa mbere ibice bitatu umurongo reka wenda duhere ku murongo wa mbere ngo uwo mwana Samweli yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli kandi muri iyo minsi ijambo ry'Imana ryari ingumi nta kweka ko ari kweruye icyo gihe Eli yari atangiye guhuma atakibona itara ry'Imana ryari ritarazima kandi Samweli yari aryamye mu rusengero rw'Uwiteka aho isanduku y'Imana iba. Nkuko bisanzwe twongeye kubasuhuza mwe mukurikiranye True Line TV. Iyi ni TV rero ibagerezaho ukuri kw'ijambo ry'Imana ikakuintroducinga mu bintu bifatika. Ntabwo rero ari ibintu biba bigoranye ko umuntu abyumva gusa ibyo tumaze kuvuga nawe ushobora gusubirayo cyangwa se ugafata umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana kuko niko kuri gusa. Nkuko bisanzwe rero icyo tubasaba nta kindi, kora subscribe aho hasi udushyigikire, utwandikire utubaza amakuru duhe inama niba ari ibyo twasengera, niba ari ibyo twasaba ko bihinduka. Ntabwo ari twe tubyisaba, ntabwo ari twe tubigusaba, gusa twebwe dushobora gusenga kandi ibintu byose bigakunda. Nta kindi kintu rero n'umunsi ndabaganiriza ko kureba ikiremwa muntu ni gute giteye. Ese ikiremwa muntu inshuro nyinshi usanga gipfa n'iki Imana, kuko usanga rimwe na rimwe abantu ari twe tugora Imana, usanga rimwe na rimwe abantu ari twe tutamenya icyo Imana idushakaho tukananirwa. Inshuro nyinshi umuntu ntamenye igihe cyo kugira ngo azamurirwemo. Umuntu yahura n'ikigeragezo ntakitwaremo neza, umuntu yashyirwa mu rwego runaka ntamenye uko agomba kwitwara kugira ngo yimurwe. Ibyo bibaho cyane. Niyo mpamvu rero ntabwo ushobora kwimurwa igihe utatsinze icyo usize hasi. Niyo mpamvu wasangaga na Yesu Kristo yarimurwaga. Nukuvuga ngo nkuwakubaza ngo Yesu Kristo akimara gutsinda ku musaraba icyo gisigaye ni iki? Nta kindi cyari gisigaye, ni ukwimurwa akajya mu ijuru. Nkuwakubaza ngo nukubera iki Yesu Kristo yagira Satani yamubwiye ngo simbuka nganga abamarayika bandi baragusama. Aho yamaze kuharenga direct ahita ajyanwa ku musaraba. Mbere yo kugera aho ngaho yagombaga kubanza kugeragezwa kwibuye kurihindura umugati. Rero ntabwo yagombaga nukuvuga ngo yatsindwa kuri ririya buye tayari yari kuva kuri urwo rwego. Niyo atsindwa kuri gusimbuka ngo abamarayika bamusame ntabwo ari kuva kuri urwo rwego. Niyo atsindwa ku musaraba yari kuva kuri urwo rwego. Byasabaga ko muri stage yose ayivamo ni na isikariye. Niyo umuntu rero niko bigenda. Nukuvuga ngo hari ahantu ugera bigusaba yuko uhaguma neza, uhagara neza kugira ngo uvanwe kuri urwo rwego ugere ku rundi rwego. Ibyo rero muri make bituma umuntu atirara. Iyo wamenye icyo kintu bituma umuntu atirara. Kwirara cyangwa se kwibona byagiye bizanira abantu ibibazo bigoranye cyane, byagiye bizanira abantu kugirana conflict n'Imana cyane. Twafata nk'urugero, Imana yabaye nk'ikanga abantu gatoya, izanamo akantu, itambikamo akantu ko kumwuzure. Ariko igitangaje hashize igihe gito cyane abantu bamaze kumenya Imana, bamaze kumenya ko ariyo yo kwiringirwa, bamaze kumenya ko ariyo Mana yonyine yo kubakura ku rwego akabageza ku rundi, yo kubarindira kuri rwa rwego bariho cyangwa se rwa rwego rundi bagezeho. Abantu bageze aho ngaho bafata umwanzuro bavuga bati reka twiyubakire inzu, reka twiyubakire umunara, reka twiyubakire ayo etaje. N'abantu muri iki gihe niko bimeze. Abantu ntabwo bibuka neza ibyo bavuganye n'Imana, ntabwo bibuka neza igihe babanyemo n'Imana, bigatuma n'icyo umuntu agiye gukora atabanza Imana. Niyo mpamvu uzasanga rimwe na rimwe ku isi turimo hari ama-systems yubakwa, hari ibintu byinshi byubakwa bikomeye cyane. Ngaho hari internet irahuza abantu, gushyira hamwe n'ibyo, ariko abantu barashyira hamwe babanje kwishyira hamwe n'Imana. Icyo nicyo kintu abantu bonyine batajya bamenya. None ugasanga rwa rwego bari bagezeho rwari rushimishije, ariko kugira ngo rwa rwego baruveho bagere ku rundi ni ikibazo gikomeye cyane. Niyo mpamvu usanga rimwe na rimwe Imana itambika amakara. Ntabwo rero ibibazo duhura nabyo cyangwa se ingorane duhura nabyo cyangwa se ibintu twinjiramo ugasanga bitunguranye, ntabwo ari ibintu biba bitunguranye, ahubwo byanga byakunda haba hari umuzi. Iyo turebye neza muri kiriya gihe Nowa, inguge abantu Imana imaze kubakiza, Imana imaze gushyiraho abandi bantu, Imana imaze kurema abandi bantu nyuma y'uko abandi bari barimbuwe n'umwuzure. Abantu bageze aho iterambere riraza, abantu bigira abazungu, abantu bumva bafite ubwenge buhanitse cyane,
abantu bumva ko imana nta kintu imaze. Reka iterambere ryaje, dushobora kubaka inzu dushaka, dushobora kubaka amataje, dushobora gukora communication channel, umuntu akegerana n'undi kubera ubwenge wa muntu yagize, kubera ko akunda umuntu yizamuye, bituma umuntu atekereza ko atari ngombwa akakenera imana. Muri iki gihe ibyo ni ibintu biriho cyane. Umuntu aba yumva imana atayikenera. Mu buzima bwa buri munsi umuntu yaba akora akazi, yaba ahembwa nka miliyoni 5, yaba ahembwa nk'ibihumbi 500, umuntu akaba ari aho akumva ko imana atari ngombwa. Umuntu akaba ari aho akumva ko mu bikorwa akora bya buri munsi imana bitari ngombwa, akumva ko atayikeneye. Bityo kubera ko umuntu yageze kuri rwa rwego, imana igatambikamo akantu. Abantu bageze aho ngaho bubaka amahitaje, bubaka ibiki. Imana iravuga ngo aba bantu bishyize hamwe, aba bantu nibakomeza kwishyira hamwe bizabyara ikindi kibazo gikomeye. Reka tumanuke tubanyuranye indimi. Byatumye umve nawe ikintu cyatumye imana itamanuka yonyine, byatumye imana isa nk'igisha inama abo bari barakoranye irema umuntu. Ni ukuvuga ngo imana ijya kurema umuntu yavuze ngo jambo, ni ukuvuga ngo hari harimo ibintu bitatu. Ibyo bintu bitatu nibyo byatumye umuntu abaho. Ariko umuntu amaze guhemukira imana, umuntu amaze kwibona muri we, amaze kumva ko imana atari ngombwa, imana yaravuze ngo aba bantu ngo reka tumanuke, yakoresheje ubwinshi ngo reka manuke mbanyuranye indimi. Bituma rero abantu bisanga mu bintu bibatunguye cyane. Niyo mpamvu rero ikintu cya mbere abantu bakwiriye gukora cya mbere ni ukubanza gushaka imana. Mbere yo kugira ngo abantu bishyire hamwe, nibabanze bashaka imana. Mbere yo kugira ngo abantu bakore ikindi gikorwa icyo cyose, nibabanze biragize imana, babanze bashaka imana, ibane nabo muri ibyo bikorwa. Ni muri urwo rwego rero usanga abantu bageze ku iterambere, abantu barisiri gutera imbere cyane. Ariko muri uko gutera imbere, abantu nibabanze basuzume harimo imana, harimo umuco w'imana, nibabanze n'imana. None nibamenya ko ari imana, nibwo ibintu byabo bizahira. Abantu bageze igihe baravuga ngo reka twiyubakire ngo umunara muremure, reka twiyubakire inzu. Ariko ntabwo batambitsemo akantu ko kuvuga ngo reka twiragize imana idufashe, reka imana duhamagara imana abari idufasha gukora n'ibintu. Ahubwo abantu bumva yuko ubwabo barihagije. Reka mbabwize ukuri, ku isi umuntu uwo ari we wese uko yaba ameze kose, iyo ubwe avuze ngo reka nkore iki kintu ubwe, ariko mu by'ukuri akagikora azi ngo niwe nta yindi mana isumba byose gikoze, uwo muntu aba agiye guhura n'ikibazo gikomeye cyane. Ko byanga byakunda isi ifite nyirayo, byanga byakunda ubwenge ufite bufite nyirayo, byanga byakunda impano ufite zifite aho ziba, byanga byakunda amashuri wize afite nyirayo. Banza uvuge ngo mbere yuko nkora aka kazi reka mbanze niragize imana, mbere yuko njya mu kazi reka mbanze mpamagara imana, mbere yuko nkora ikintu icyo ari cyo cyose reka ninginge imana. Mbega mu bintu byose ukora banza ushyireho imana. Iyo wibagiwe imana ibintu byose birarangiye. Iyo wibagiwe imana buryo uba warangiye. Rero ikintu nasabaga abantu, mbere yuko umuntu yimurwa, mbere yuko umuntu akenera kwimurwa, mbere yuko umuntu akenera kujya ku yindi level, urwego rwose waba ushaka kujyamo, urwego rwose waba wifuza, banza ucunganwe neza nuko uri kumwe n'imana. Kuko aho ushaka kugishobora kuba ntidashaka, wahagera ugahura n'ibibazo, wahagera akaba ari bwo utangira. Kuko ijambo ry'Imana yavuga ngo umupfapfa ayoba inzira ze, umutima we ukirubira Uwiteka. Ni ukuvuga ngo kubera uri umupfapfa, kubera nta bwenge bw'Imana ufite, kuko utabanje kwiragiza, uzayoba inzira zawe. Numara kuyoba inzira zawe, nugera muri bya bintu bigutunguye, muri bya bintu biri confusion, utangire uvuga uti imana bimeze biti, ati niwe wabiteye. Salomo ikintu yarushije abandi bami, akimara kubona afite ubwami, akimara kubona ko se amugabiye, yaravuze ngo ntabwo ushobora kugera aha ntiragije imana, ngo reka mbanze ngira icyo nsaba imana. Data yarandihiye amashuri ndiga, data yampaye amafaranga, data yaranyubakiye ubwami. Ko Salomo yageze ku bwami ibintu byose bitunganye, ntiyigeze arwana intambara, ntayazi. Ariko yahageze se yarayirwanya. Ariko akimara kugera kuri bwa bwami, nubwo yarabizi ko hari ibyo se yakoze, hari ikintu yarakeneye. Icyo nicyo kintu abantu b'iki gihe bakeneye. Abantu baravukira muri tekinoloji, umuntu akavukira muri tekinoloji, akavuka Facebook yaraje, akavuka YouTube yaraje, akavuka Instagram yaraje. Umuntu akumva yakwambara ubusa, umuntu akumva abisanze aho ngaho ntazi ukuntu byaje. Ariko mbere yo kugira ngo ubikoreshe, banza urebe urabikoresha uri kumwe n'Imana. Nicyo kintu kigaragaza umuntu ukeneye kuva ku rwego rumwe ajya ku rundi ari kumwe n'Imana. Ntimukibagirwe ko mu bintu byose abantu bakora,
imana yari igomba kubanza imbere. Nubwo duhura n'ibibazo bitandukanye, ariko bya bibazo mbere yo kugira ngo bikemure ugiye gushaka umuti w'ikintu runaka, ugiye gushaka igisubizo cy'ikintu runaka, kandi ugiye kugishakira abantu. Ariko abo bantu banza umenye ngo ndi kumwe n'Imana. Ubu dufite ikibazo gikomeye cyane cya coronavirus, ni ikibazo cyangayikishije abantu, ariko urasanga abantu benshi bari kuvuga ngo reka tujye mu laboratoire. Urajya muri laboratoire wabanjije kubaza Imana. Mbere y'uko ujya muri laboratoire, banza ugende ujya ahantu, ubanze usaba Imana, ubanze winginga Imana. Ikibazo kirahari koko, ariko icyagiteye urakizi, kuko n'uwaba yarakoze iyo virus yaba yarayikoreye mu ihishurirwa ry'Imana, yaba yarayikoreye mu isezerano ry'Imana. Banza wiragize Imana kugira ngo ubashe kumenya amakuru y'ibintu byose. Muri make rero nayo magambo nashatse ko tuganiraho, ndagusaba ngo ukomeze ukore subscribe muri iki kiganiro, ukore subscribe, udushyigikire, utugire inama, kandi udufashe gusenga kugira ngo tubashe kuvuga ibijyanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Turabashimira mwe mwese, Imana ibahe umugisha.